Bebe ko baduhaye urenga aha Imana ishimwe ari online so uyu nguyu no avec Dieu l'impossible so ngiye kumuhamagara rero biraza kugera neza cyane uraza kunyemerera n'ugira ikibazo ndajya nkwegera umuzereka kugira ngo ibintu bigende neza cyane n'uyu munota turimo turavugana ubwo rupapuro yaranze kurutanga rwa diff certificate ivuga ngo icyemezo cy'uko umuntu yitabye imana atesha kukiba kugira ngo mube mwabona ntiyagire umuntu ahagera ntuzi agende kugushingura rusagara we na rwa rusengero rwiwe rwa ba bagabo biwe bantuza abanyamurenge babahabara bo bamufashije sagara kugira amuve ku gakanu arebe kugira ibintu byiwe neza aya magambo ukoresheje ko akomeye cyane yo ku arakomeye cyane ubumwe bwa kunabari yuko bizagenda ntimuzi niba mu byukuri no bazashingura ariwe cyangwa se ari nibindi bintu bango muri make ntabwo muzingo muhagaze hehe uyu munsi amujyanye guhamagara cyane abishuriki ni kibazo cyo nekereza kuko utiri kibazo kubera iki nta kuntu wewe umugabo mwari mwamaze kwahukana imyaka irenga umunani ntacyo mwavugana ntimwateretse ikintu na kimwe n'icyerekeye abana ntacyo mwavugana abana warabafashe ntiwashaka yuko abana bajya kwa se urumva hama apfuye ntumenyeshe nabi wabo uvuga ati ikiziga ngo madacimure ku rukundo rw'uwe wari ufite ubwo rukundo wari ufite utamukunze akiri muzima ugomba kumwicisha umuhigira kumwica hama agafa ugaca ugenda ugatora ikiziga twamenya gute icyo agiye yatoreye icyo kiziga twamenya gute yuko atashaka tumenye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe mana utubabarire ibyaha byacu kandi uturinde umuriro w'iteka wigarurire roho zacu byose bibe bishya turagushimye mana kandi turaguhimbaje ko turi bazima kandi tuguhimbarije neza ko uhora utugirira ubuntu uhora utugirira ibambe uhora muri byose utatujya kure mu bicumuro byacu mu ntege nke zacu muri byinshi tugiye natunyuramo ugahora ubana natwe tubahaye ikaze rero mu biganiro byacu mwese aho muri mu Rwanda aha no mu Rwanda iyo mwese mukomeze kugubwa neza kandi amahoro Yesu atanga niyo tubasabiye kandi nijejwe kandi nshimiye Imana ko tugiye kubana mwese kandi ku matsiko menshi cyane mufite ku byo mutekereza ku byo mwibaza ndetse no ku byo mwiyumvisha ubwanyu ku byo mubona byaba ari ukuri ku byo mubona byaba bitari ukuri ku byo mubona byaba ari ibihuha n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye reka tubabwire ngo uyu ni umunsi tugiye kwita kamarampaka ni ukuvuga ngo hari ibintu bibaho umuntu agatekereza akibaza ariko agahora yibaza iherezo rya bino bintu rizaba irihe gusa kuri iyi nshuro ho tubazaniye ibidasanzwe nakiriye imbaraga z'umucyo wa Kristo ukuri nyako TV yitwa Revera Juste Hakizimana Imana igumugisha cyane turakwakiriye murakoze cyane meze neza ndashima Imana siko kubera ahantu waraye mbona ibitotsi bitaragushiramo biranshiramo kuko reba nawe amasaha tukoreye ikiganiro ubu rero ntago bisanzwe ntago bisanzwe ni mutunyoni tuzinutse mu ruturuturu niyo mpamvu hari ibyo muraza kubona yenda bidasa neza mu mashusho ariko ibyo aribyo byose biraza kugenda neza kuko amajwi yo ndumva murayumva neza cyane kandi dushimye Imana ko yaduhaye ubushobozi bwo kuvuga mukatwumva rero gahunda zacu ukuntu tugiye kuzitangira ni uku nguku reka mbanze niyambaze Pastor Juste katubanze dusangire iki kiganiro hari igihe tujya gutangira ikiganiro bikaba ngombwa ko tugiye guhamagara Imana kuko
duhora tuyambaza iteka ariko ahareka mudufashe namwe muturisha imitima yanyu dusenyeze ikiganiro kandi Imana ibanze tweza tutameze neza kandi namwe tutababaniye neza mutabatunganiye mutubabarire kandi Imana tubabarire mu izina rya Yesu Kristo wabambwe kubwa ibyaha byacu atwejesha amaraso ye ibintu bigende neza cyane Pastor Rika usenyere kino kiganiro mwuka wera aze abane natwe Uwiteka Mana turagushimiye ko uri Imana igira neza nuhabwe icyubahiro iki gitondo cyiza cy'umugisha tugushimiye ko duhaye umwuka w'abazima hari abadukurikiranye nabo nibazima hari n'abadukurikiranye barwaye gira neza izo mbabare ubagire neza ubatabara ubakize mu izina rya Yesu hari imitima idukurikiranye mwami ihora yibaza itekereza ariko aya masaha turakwinginze kuyanga iki kiganiro cyoborwe na mwuka wera ukuremo ibyo ari byo byose bidatunganye mu izina rya Yesu kandi buri muntu wese ahaherereye umwigaragarize nk'Imana turakwinginze utubabare ibyaha n'ibicumuro aho twagucumuye twavuze bidakwiriye kandi kiruta byose mwami utugirire neza udukurikiranye ahabwe umugisha kandi natwe duhabwe umugisha tubisenze twizeye izina rya Yesu Kristo amen Mana niyo muri nziwa wewe kwizerwa niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho iza kurinda majya namaza none no mu bihe bidashira nizemera kw'ibirenge byawe biteguza ikurinda nabwihunikira nisinzira Imana irinda Abisiraheli iyo ihoriri maso nisinzira Imana ishimwe cyane rero kandi twizeye neza tudashidikanya ko hari mukomeje kurindwa nayo akakaririmbo kagere kuri Aimé Prudentielle yongera karirimba gasubiremo niba atari n'ugakurikira n'umuntu udukurikira ariko umwumva mubwira ukaririmba karebe akumve ni ndirimbo nziza cyane kandi Imana ihorira imaso n'isinzira juste rero nge before y'ibintu byose ndemera ko ndi umuntu ndakosa ndanakoserezwa nsaba imbabazi ndanababarira that's it reka kuri inshuro mbanze nsabe nisegure cyane nisaba imbabazi ku bantu batandukanye badukurikira especially umuryango wa Mutesi umuryango wa Rusagara kuko tubagarutseho cyane muri iyi minsi gire ngo cyumweru kirashize n'indi misago yego tubagarukaho ahanini cyane tuba dushaka kugira ngo tumenye ibintu birerekera hehe hari gihe tuvuga ku bintu kubera ko tuba tubona bigarukaho cyane tukavuga ati natwe ari igitekerezo cyacu twashyiraho ku byo tubona cyangwa se kubihari hari gihe tuvuga bimwe tugasanga tuvuze ibintu bitari byo abantu bakaduha ibiri byo hari mu gihe tugira ngo umuntu atuzana ibiri byabwo aratuyobeje kurenza naho twari twayobeye ariko Imana ntigibeshya hari ukuntu igira gutya ikavuga ati bana bangire reka mbahereze ido ni do niyo mpamvu ubu ngubu twicaye ahangaha tugiye kuganira kuri iyi ngingo yacu uyu munsi hari abantu bajye bazi kukimwe basira Pastor Mutesi burica tubwira ibintu byinshi ntabwo twibasiye Pastor Mutesi ahubwo hari gihe ibintu babihari tukabivugaho aho tutamutunganiye part of me publicly nsabye imbabazi Pastor Mutesi aho bitagenze neza ko kuri inshuro byatumye tuva mu Rwanda tunyura ku Kanyaru ducingozi tumanuka mu Bugarama tugera i Bujumbura ntitwahatinze kuko twambutse no hakujya tugera za Uvira nibindi bice byose biri hariya misozi miremire ya za Kamanyora na hose twazengurutse kugira ngo tugere kuri zi network Imana ibaho umugisha cyane abantu batuyoboye ibi twabikoze dushaka kugira ngo tugere neza tumenye stand famiye Rusagara kuko iryo zina tuziko Rusagara umubyeyi mwe n'umunyarwanda undi n'umukongomani iryo zina Rusagara ndetse ni iryo bakora ku mubyeyi ngo bararisangiye abo mu muryango we benshi bose bararisangiye abavukanye bi ni common name bararisangiye n'abantu bageze mu bihe bitandukanye bikomeye cyane byagiye kuko urabizi mu bihugu bitandukanye bya hano muri Afrika
hari giye bikunda kubaho ukumva n'urugero bakabaza hano bagiye bavuka nibe bitandukanye bagiye bacamo mu Bujumbura i Burundi kuzi Kigali mu Rwanda guca za kabuga he hose n'ahandi hatandukanye kugera muri Amerika no mu bindi bihugu bitandukanye ndababa baragiye banyuramo tutazi juste rero wowe ijambo ryawe ni rihe ry'urufunguzo icyo nabwira abantu cyane nk'abakunzi ba Pastor Mutesi imuryango wa Rusagara n'icuti zawo n'abandi bantu bakeneye kumenya ukuri ni batera udutebe bafata gatebe bakatere ngiye ntago nahora mvuga imbabazi iyo mvuze imbabazi barazima uvuze ko mwabanye hehe na hehe mikoranire arambwira ati hoya ariko birangira ibimenyetso byabonetse byishimisha mbere utundi tugishakisha tutarawafatishaho neza ariko ibyibanze byabonetse byibanze byabonetse the another one hari ikindi kintu gihari twibazagaho cyane byagenze gute ariko harije ngize kugana n'umuntu arambira ati hari muri 2020 hajya papa waje wuri yapfuye rya 2021 gutyo nubwo twahuye ngo nari mpuye na Pastor Mutesi tumaze guhura turasuzanya hantu twari turi batwakiriye ahantu hamwe umuntu aransora arambira ati buriye Pastor Mutesi akwanga abanga urunuka Impanuro TV n'umuryango w'Impanuro TV arabanga ari uwo muntu nabwo yigeza abwira Vitaruti nimba ari abantu batera SSM Mutesi ubamo ni impembo rero ibyo ndavuke se byanyu atarabanga Mutesi bwa rwa mbere duhuye ramona ku biganiro nari naramusaba ikiganiro ngo akinyime nawe yaratarambwira ati pasco nshako dukora n'ikiganiro ngo mbyange twatarabura ari umuntu nyine twibera ngo dushobora gukora tugasuhuzanya ariko nta kintu turabura kumva nini cyane nge namaga nibereye ubutare nari ntarasoza n'amasomo yanjye ikikiro cya kabiri cya kaminuza none ubwo biza kurangira nyine mbifata gutyo navuga tubwira twanga navuga rero nayo nateza kumusaba cyane nasa mu kiganiro uvuga ko atwanga kuko uwo muntu yasaga nkagenda kuko hakwe ndavuga ati uyu muntu wasanga ari kwa kuntu umuntu avuga ati naje umenye kugenda utazibeshya gutyo uranzwe kavasa abana bakoze ibimana bagaba nta kintu babatwaye ibyo tubitindaho ariko nza kumenya nyuma ko ari ikinyuma ndanabyihorera apare kucyo gihe nahise numva ndafite mvamva mutisanze umuntu niba nyanga nacyo mutwaye kumva nanjye mutima ntago mwishimiye ariko cyari ikinyuma yapanze kubera ko hari ibintu abagashaka kugira za namakuru ibinyuma nicyo kinyoma rero ni wakizanye ariko pase cyumupadi waretse niwe wakizanye waretse ubundi ibindi tukabivuga muri episode tubanje kwerekeza antenne zacu zikerekeza kurya imbibi ho gato reka mbasuze abari iyo mu bwiza bwa Kirundo tubasuze abari ayo ngayo za Cankuzo tubasuze abari zajabwe n'abandi bose bari aho ngaho za Rohero tubasuza abantu badukurikiye cyane bari Bujumbura cyane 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 karitsi zitemo abakongomani aho ngaho mu Burundi turabishimira cyane reka twinjire muri gahunda zacu z'uyu munsi yari ntangamarara kandi biraza kugera neza cyane gahunda ziya gutangira abantu bakomeje kwibaza hari ibibazo abantu benshi cyane bibajije umuryango wa Rusagara ubundi yagiraga umuryango abantu mwibazaga ko Rusagara yagiraga umuryango agira abashiki be barahari bose bitwa ba Rusagara bose bitwa ba Rusagara ni izina ry'umuryango common ndetse na profile zabo none haziri ifoto ya Rusagara nikiriyo mu Burundi kirakomeje nikiriyo mu Burundi kirakomeje ko bari mu gahinda kageretse ku gahinda agenda kibihekane agahinda kariho agahinda kabaye agahinda agahinda bari bamaze igihe bashaka kuvuga bashaka ariko nje hari ikintu giye gutangiriraho abantu ntibakemere ko bentarivena mu bintu byamaze kugera iwandabaga kubera ko hari umuntu atinda kuvuga gatuma hari ibintu byangirika nk'uyu munsi hari abantu babaye injajwa atari injajwa hari nabo bayonye amatiku atari abanyamatiku kubera ko bagendaga bashakisha amakuru gusa mbashimire cyane ko bavuze ati twanabihorera ntacyo binatwaye nta nicyo tunabaye ariko reka tubabwire ukuri kubera ko bikomeje kugaragara nibwo twagiye tumenya n'izindi mpamvu zitandukanye umugwe byangwa Rusagara rero cyane urahari ngushimire Justin ijo ntabwo warayo ryamye even nanje naraye ntaryamye aka kana nakabaye ndi ku rundi ruhande mu zindi nshingano ariko navuze tereka twicare tubanze duhereza abanyarwanda ukuri kuko turabakunda bizira uburyarya icyambere cyabajwe se babanje kutubwira ngo inkwano ya Rusagara yari yarayihebye ari ikinyoma
aza kutubwira ati buri uko byari bimeze Rusagara umuryango wa Rusagara ntiwemeraga Mutesi ngo umuryango wa Rusagara ngo Mutesi nyine ngo babufata nk'ikiwe nk'umuntu uraho ibyo navyo ari ikinyoma ari ikinyoma ariko kiremereye cyane cyanababaje nokwibaza se ko abantu bavuga n'abandi bakaza byibuze habuze n'umuntu uza kuhagarara kubyo Mutesi yavuze mu muryango wa Rusagara hari abantu bavuze ati rero ubu nta kintu kindi turi bubabwire nashaka ko tuza kutuhamagara mu kiganiro reka bashimire cyane inshuti abavandimwe bari hakurya ahangaha mu bwiza bwa Burundi naza kutwihanganira akazuba ka mu gitoro nibwo kakirasa kubera ko kaba karemereye cyane juste uranyemerera gatoya ubu ngubu ngiye kwambuka umupaka ndimo ndakusanya ibyangombwa biraza kunyambutsa kanze ndebe harya abantu badukurikiye kanze maze nkwegera kubera ko cyangwa manze ndebe kuba duhaye urenga aha Imana ishimwe ari online so uyu nguyu no avec qui Dieu l'impossible so ngiye kumuhamagara rero ngiye kumuhamagara biraza kugera neza cyane uraza kunyemerera n'ugira ikibazo ndajya nkwegera mu bazereka kugira ngo ibintu bigende neza cyane yeah right turinjiye cyane hello hello muraho neza muraho ero tubahamagaye turi mu kiganiro nitwa Pacifique ndi Kigali mu Rwanda iyi ni Impanuro TV iguhamagaye ndi kumwe na Reverend Pastor Juste ukuri nyako nguhamagaye ko nagize amahirwe n'umugisha yo kubona nimero zanyu nk'umuvandimwe mushiki wa umuhisi Rusagara Dieudonné mana imwakire kuri nishimiye kuguhamagara kakanya kubera ko sinzi niba duha kanya tukaganira turi mu kiganiro muduhaye kanya minota yenda ishoboka mwatubonere ariyo yose twayikoresha neza kugira ngo duhereze abantu benshi badukurikiye ukuri kubijyanye n'iki kibazo kimaze iminsi kigarukaho twe na mushaka tukaganira kuri kugera nimugoroba kugira tubaho kuri muvuga kubera tumva yuko murimo muravuga ibintu mutazi nkeka mane baho umugisha cyane kandi tujye kujya neza cyane so reka dutangire twibwirana rero kugira ngo bize kugenda neza na babwiye amazina yabo tujye kuganira mwebwe amazina yanyu mwitwa nde ya nitwa Niya Rusagara Niya Rusagara mutuye Bujumbura ngire ngo Bujumbura mu Kibitoki kujyana dutuye Bujumbura mu Kibitoki ahantu yitwa mu Kibitoki cya Bujumbura kwibarabara rya mbere yego nimero 3 mane baho umugisha cyane yenda turaza guhera kubibazo bike cyane by'amatsiko cyane munashobora kwibaza Rusagara se muvukana ku babyeyi bombi ese muvukira hehe famiye se muri muvukana muri abana bangahe ababyeyi banyu se barahari ibintu nk'ibyo kugira ngo bize kugera neza ego twe turi bene Rusagara yego tuvuka mu nda ya mama na papa turi abana 9 yego tusigaye 4 abandi baritabye imana yo mukomere cyane uje kuyerekera Rusagara ngira ngo nibyo twajyayo ababyeyi muracyabafite cyangwa nabo baratashye ababyeyi barapfuye
umubyeyi wacu wa mbere yego papa avuka muri Congo mama avuka mu Rwanda yego ikibungo nawe nyene yarapfuye yo mukomere cyane turafite bene wacu biwabo wa mama bari ngaho nyene mu Rwanda yego abandi bari Bugande nuko yego reka reka twinjire ku kibazo kimaze imisi kigarukwaho cyane havuzwe byinshi ku mukazana wanyu muziranenge tugaruka cyane kuri divorce yabaye tugaruka ku rukundo rwari ruhari na Pastor Mutesi Aime Prudentienne tugaruka cyane ku bijyanye n'ibazo iminsi bimaze iminsi cyane bivugwa gusa tugiye kubihera ku ruhande rwe kugira ngo tuze gufasha abantu badukurikiye kuza kumenya no gusobanukirwa nyirizina iby'uru rugendo ni na zino rurango zino sirikirasiyo z'amagambo atandukanye zimaze iminsi zihari ubundi turahera ku bijyanye muziranenge na Rusagara barabanye baza gutandukana havuga byinshi cyane gutandukana kwabo kwajemo byinshi cyane havugamo gucana inyuma n'ibindi bitandukanye gusa yenda muraza kudufasha kugira ngo yenda mu biduhe mu magambo arambuye ubundi amateka ya muziranenge na Rusagara nayahe kubyara ba Vivita gukuza n'abandi bana bose bakava mu Rwanda bakavamo bakamenyana mu Burundi bakaza mu Rwanda bagakomeza bakabana bakajyana muri Amerika akaza kuvamo divorce akazamo byo gufungisha abana n'ibindi bitandukanye nagira ngo yenda kano kano maze bukatubwira mbere yuko turaza kuza kwinjira ku kibazo cya Mutesi kugira ngo bize korohera abantu badukurikiye kumenya neza ipfundo ry'ibi ngibi byose ubyerekeye muziranenge na Rusagara baba i Burundi yego ubukwe bwabo babukoreye i Burundi muziranenge barabanye gusa gato na guce mu ijambo abantu bari kukuvugira iruhande sinzi ndi bakugira kuri hano kugira ngo twumvikane neza ariko amajwi yivangamo bikaba byakwe byakovanga abantu badukurikiye yego mukomeze nta kibazo nyuma mu gihe cy'intambara yego twarahunze duhungira muri Congo yego muziranenge n'ibyamubereye byari byoroshywe bari yigeze kugomba kumwica mu Rwanda noze muri Congo muri Congo famiye ya Rusagara niyo yamunyegeje yego ubwo no kumuhisha mu Kinyarwanda kugira batamwica nuko gufata umwanzuro wo guhunga gusubira kujya mu Rwanda Rusagara na muziranenge yego napigiye twahunga muri Congo twasubije i Burundi muziranenge navuka muri Congo oya avuka muri Congo ahantu hitwa hitwa Runingu yego ahantu hitwa mu Runingu muri iyo misozi miremire yaza muri iyo misozi miremire ibamo abanyamurenge yego muri iyo misozi miremire y'imurenge bavuga ngo ni murenge yego gana za Minembwe hakurya aho ngaho hanyuma niho bafashe umwanzuro wo gusubira guhunga baje mu Rwanda bageze mu Rwanda yego Rusagara yatangiye kurondera ubuzima nyine mu Rwanda harahara haremera yuko ubuzima burababera bwiza yego baragurana parcelle ahantu utwiremera yego noneho baba hajya imyaka itari mike niyo bakinye Rusagara yaciye afata umwanzuro wo kurondera ibintu by'impunzi byo gufata ibintu by'impunzi
baba harya mu Rwanda ariko bagenda i Bugande usagara gasigara mu Rwanda muziranenge n'abana bagenda bahungira muze bagenda mu muze mu Bugande yego nyene yarabakurikirana kubera dossier ari gwiwe arabyirukamwo Imana irabafasha nyo kuva mu ntoze mu Bugande yego bajya hanze muri Amerika yo noneho bageze muri Amerika yego muziranenge yabonye amatara maremare bakigerayo Rusagara ntiyasubiye kuba umugabo cyore yamugize akagabo nta munsi warenga atamuhamagariye polisi bapfaga icyo urebye icyo bapfaga muziranenge igihe binjira mu ntoze muri Amerika hari urusengero binjiramo yego ubwo urusengero binjiramo rwari urusengero rw'Abarundi yego noneho muziranenge igire yinjira hariya muri Amerika abona urundi rusengero rw'abanyamurenge yego ubwo rusengero rero yashaka yuko bo binjira muri urwo rusengero bo na Rusagara Rusagara ntabwo yamwankiye barinjiye muri urwo rusengero rw'abanyamurenge bakomereza imirimo y'Imana nk'uko bawukoraga hano n'ubundi Kigali barakomeza umurimo w'Imana nk'uko uri kwami hanyuma yego muziranenge nk'uko ibyo yakoze mu Rwanda aci inyuma y'umugabo umugabo akamwereka yuko ashaka yuko babana barera abana yego n'umuntuze muri Amerika muri urwo rusengero ntiyasibye kuba afite umuhabara w'umupastori aho nyene muri urwo rusengero rw'abanyamurenge reka tugaruke inyuma gatoya ubwo ibyo byo gucana inyuma byakunze kuvugwa ahubwo ko Rusagara ari we wacaga inyuma umudamu we kugera n'ubwo kubera ko urumva yari umuririmbyi ari umucuranzi afise igikundiro kinshi cyane n'ukuri nk'uko byamye na kare bamukunda cyane rero kubera gukundwa n'abagore benshi cyane ngo bikajya management y'ibyo bikajya byanga kamuca inyuma bikagira ngo n'ubwo abantu babizamo yee ngo batumvikana ariko wowe numvishuzanye ko ibitandukanye mvuga ati ni muziranenge wamucaga inyuma kugira n'ubwo afatirwa Rusagara mwifatira we bwite bimeze bite ukuri kwago turaza kuvuga ko Rusagara yaramwifatiye bwite kubera ntabwo umugabo yakwishimira yuko afata umugore we abantu babimenye Rusagara yaramwifatiye bwite umuntu yamushakishije amubwira yuko muziranenge arinjira aha n'umuntu wo mu rusengero iwabo kwa ruha Rusagara amubwira ati jenza gufata ukuboko ngwereke ndakwereke neza aho umugore wawe yamayinjiye muri hoteli n'umugabo zahane Kigali aho Kigali aho yarugenye muri rukaka nuko tubwire anamufata ukuboko neza aramwinjirana no muri iyo hoteli icyo Rusagara yakoze yaramufashe ukuboko aramubwira dutahe yego barataha no mu rugo bageze mu rugo ntacyo yatagize yaramukubise kabisa Rusagara yamunyujije akanyafu ngaho polisi irahagera mu Rwanda umugabo wisu mu Rwanda umugabo akubise hanyuma arisigura arababwira ati ntu byagenze gutya muziranenge asaba imbabazi
ko yarafashwe nta kintu ari kuvuga ntandi yari gukora ngaho rero ntabwo bumvikanye byagiye biba nabi nabi kubera yamufashe hageze nk'imisi ngahe afata umwanzuro wo gufunga ibintu rusagara adahari aragenda ni no muri ya nzu ya wa mugabo nyene bamufatana aracumbika aricara kabisa rusagara ararondeza arabura ariko araza umuntu aramubwira ati je ndaza ahari ngo mpakwereke ahageze asanga ariyo ari kwa wa mugabo bamufatana ku rusengero baramubwira ati ntibishoboka umugore utegereza kujya kumukurayo gusaba ni mbabazi muri abakristo ubwo bintu birateye isoni byabaye iby'urusengero ngo baramubwije baramubwira ati ategereza gusubira mu rugo rusagara rero ntiyari umuntu wo gukunda kuvuga menshi arabyihorera umugore arasubira mu rugo n'imana yabafashije rero batangira ibyo byo kugira byo kujya mu mpunzi zo mu by'ibugande bake bafata umwanzuro wo kugenda ariko rusagara yari afite ikintu ku mutima kubera ibi by'umugore amukorera ibyo byo kuvuga ati umugabo ngo yaramuci inyuma twamenya gute yuko umugabo yamuci inyuma kubera ibyo yakoze ni abagabo bake ufata umugore ukamufatira mu busambanyi bumeze gutyo bwo kwibonera n'amaso ngo mugumane biragoye ego rusagara yari afite igikundiro cyane singaho mu rwanda no ngaho i burundi ngo ntabwo byari byoroshye urabona yuko rusagara umurabye neza urabona yuko ari umugabo akwiye wuje igikundiro kandi w'umuhanga afite igikundiro kandi ari umuhanga kandi afite umutima mwiza très sympathique rero njye bagera mu rwanda bagera muri amerika ariko urumva baturutse hano mu rwanda imibanire yatangiye kugenda nabi kubera ko ibyo byo gutangira n'ayo magambo yose yazaga akurikira ntibari bimeze neza ariko rusagara yari umugabo yihangana yari umukristo yihangana naho ikintu cyiwe atakikubwiye wenyine ntabwo wakimenye yenda nka bara mu kazi bamuziranenge mwe mwarimu banjye gute se mwajyaga mubasura mukabagira inama se uruhare rwanyu nka famiye ya nka kuri gushyiraga gute nakubwira ibintu bya muziranenge kuri famiye ya rusagara ya ntituzi yuko twabivamo kubera na si ukuvuga ngo kubera turi abaramukazabe ngo twamuvuga nabi kubera turi abaramukazabe umuntu iyo agiye kubaka agasanga famiye baramuvuga ukwari toge mama wacu yarapfuye igihe yapfa papa yaratoye uwundi mugore ariko ukuntu twabana n'uyu mugore ntibyari byoroshye kubera mama yadusize abandi yabasize bakiri bato nkajye we yansize nkiri muto cyane ntibari byoroshye kuri twebwe bato kubera abandi bamaze kumenya ubuzima bwabo ariko muziranenge igihe yashika yifatanije n'uyu mama wacu mutoya urabona yuko bose bari abanyarwanda
abanyamurenge bose nuko rero bakiye bakora umwanzuro wo gutangura gukora ikintu cyo kudufata nabi yego niyashaka yuko muziranenge niyashaka yuko twebwe bashiki ba Rusagara aricyo twavuga kwa Rusagara niyashaka yuko Rusagara yaduha ikintu kandi we yari yasaga umubyeyi wacu yego niwe yagenda kurondera ubuzima tugafungura akarondera ubuzima tukiga akarondera ubuzima tukagira ibi nibi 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 ariko igiye mugiranenge yinjira mu rugo rw'iwacu yaci ari ubungabanya nyene yatwere ku mutima mubi atacyo tumugize aradukura aramudukura ko Rusagara aramudukura ko musaza wacu pe mumubura mumureba tumura tumureba gutya tumureba tumureba gutya yego atakino na kimwe asigaye dufasha igihe baje mu Rwanda rero yego baraguze ntidushobora kuba mu Burundi tutazaho musaza wacu nawe mwaje mu Rwanda jeje ni byo nari uwa mbere guhashika ibyo muziranenge yankoreye ni Imana yonyine washikiye mu rugo rwa musaza wawe nashikiye mu rugo nyine baranyakira ndi kumwe n'umukobwa wanjye yego urahagera mbyuka nyene nkora utuzito mu rugo nyene umuntu w'umudamu sinashobora kugera kwa musaza wanjye sinkora akazi ko mu nzu apana kwa musaza we yenda yuri umwari uri umukobwa ukagira ahantu urugo n'umushitsi ugomba kugaragaza ubupfura ariko muziranenge yari yerekana yuko umenga nje ndimwo gukora biriya bintu nk'umukozi ndimwo gukora biriya bintu kubera iki ndimwo kwerekana musaza wanjye yuko we ataza akazi nje ndi umuyisilamu ndazi guteka ibyo kurya byose by'amakarite yose urazi gutegura hanyuma nteguye ibyo kurya nkateka nk'umuceri nkateka nk'agacapati musaza wanjye ashitse nimugoroba akavuga ati ko bitandukanye nibyo narisanzwe nijya bitandukanye nibyo namanjya tizi njyazo ngaha bimeze bite nimeze bite ko ntawura mbona ibi uyu ni niya nta wundi ukiha amanota ariko undi akavuga ati muziranenge akavuga ati ni ukuvuga rero ugenge ibyo wamufungura mitsi yose ntabwo ubona yuko ari ibiryo kakamujya yaranyanze ujya mugore kugeraho nsubira mu rugo musaza wanjye mu mico y'abanyafurika iyo umukobwa ageze iwabo intoze kwa musaza we aramutegurira akantu ko kumusubiza inyuma akamuha agatike akamuha n'akantu ko gusubira mu rugo ariyo musaza wacu aba muri Canada yitwa Ali Rusagara mufite n'undi uba muri Canada yitwa Ali Rusagara uwo nguwo yagira akazi ko gushona hajya ntoze mu Rwanda niwe yancangishije amafaranga y'abantu b'i Burundi abantu babaye i Burundi agenda acangisha amafaranga yitike musaza watemere no kuguha n'agatike Rusagara atakimvumvishije no kumvugisha mu rugo ntakimvugisha
kugira ngo urugo rugire amahoro. Ndamanuka i Burundi ndagenda ntabwo nasubiye mu Rwanda. Rero yego. Wicamake ujya uriya mugore muziranenge. Ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye, ntabwo byari byoroshye, n'ubu nta nibyo, n'ubu nibyoroshye. Reka tunyarukire muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baragiye bageze muri Arizona. Ubari umugisha cyane kubona umuntu muri Afurika agize umuvandimwe ugiye hariya hakurya, urabumva arakora akavuga ati byibuze sinzongera gusonza, nshobora kuzabona umutahe nange nkatangira nkakora, nshobora kuzabona inzira yenda nange akaba yamfasha kubona ibyangombwa nange nkaba nakwambuka nkajya gushaka, tukajya gushaka y'ubuzima tugakora umuryango. Mwebwe mu byo mwexpectingaga, mu byo mwiyumvishaga avuga ati ageze hakurya byagenze gute, kumva yavuye hano mu Rwanda barabonye ibimenyetso na baramaze no kwiyakira, byaje kugenda gute kugira ngo bize kurangira ibyari urugo ahubwo bitangiye kuvamo n'izo divorce, utubwire neza. Ibyerekanye n'iyo divorce igihe bagera hariya mu Rwanda, rero nibyo nariko ndakubwira ibyerekeye urwo rusengero. Ubwo ni muri Amerika, muri Arizona. Muri Amerika, muri Arizona. Igihe rusagara yageze harya baragenda muri urwo rusengero, batangira muri urwo rusengero kuri kwanya ibintu z'ibikorwa by'Imana, ariko ntibyamworoheye rusagara kubera yari amaze kumenya yuko muri ruya rusengero umugore yamujyanyeyo afite umugabo. Aramubwira none je ngomba yuko tuva muri uru rusengero, singomba yuko tuhaguma kuko hari ibyo yabonaga ibikoba bikamukuka. Noneho muziranenge aramubwira ati ntibishoboka, niba ushaka kugenda genda haguma, niba ushaka kugenda we genda. Niyo Rusagara yakwije umwanzuro wo kuva muri urwo rusengero, yigira muri rwa rusengero rw'Abarundi. Umugore nawe aguma hariya n'abana be. Yego. Muri bariya bana uriya mwana wiwe mukuru Perseverance, urabona yuko umwana w'umuhungu naho yabona ikintu kwa nyina ariyorobeka, agasa nkaho yorohejemo akigira nk'utamenye ibyo ari byo, akabirikana yuko atabyazi, akayerekana yuko atabibona. Uriya mwana niwe yakundana na se mu bana bose. Rero nyina kubona bakundana na se cyane, niyo yafashe umwanzuro wo kugira nte iyo kumurondera igipolisi umwana amwomeka ko ibintu babyomeka kuri umwana, umubyeyi yomeka ku mwana. Umwana arajya ngaho amushyiramo za politike, umwana atangura gukurikira nyina. Ese nyina agomba kumwica, agomba kumuzanira ibintu by'intoza, kumuzanira abagenzi baterura za ntoza za kazi z'intoza z'inzoga bashyira mu rugo nyine abagenzi babavuwayuvuwayo gusa. Yego. Rusagara aravuga ati oya, ibi birarenze, iyi ni parcelle y'umukristo. Kumbe nyina niwe yamutuma ati ushaka kumurondera neza zana nabo bagenzi bawe ishara mukore icyo mushaka. Niwe umunsi umwe umwana abonye se yinjiye amufatira imbunda, amufatira intoza. Abarundi bavuga ati imbugita. Oh, icyuma. Icyuma. Cyangwa igiso. Batangura kugwana na se.
umuse amubwira ati ibi bintu urakora mu rugo nibiki. Umwana rero batangura gushwana na se. Yego. Abandi bana ngo baze kubanguranya. Sinzi umwana intuze a icyuma cyakozeho amaraso. Rero nyina ahabonye bibaye uko mama wabari abana yeye muziranenge abonye bimeze kuri byamaze kuba kumera kuriya bimutera ubwoba. Ahamagara polisi. Ijya polisi yahamagaye yarazi yuko batwara Rusagara. Batubajana umwana ko yari yujuje imyaka. Bahita batwara umwana. Kubera byiyerekanye uko umwana arimo gusinda na se. Batara umwana. Nyene umwana baramutwara baramufunga. Ubwo buzima rero Rusagara yagumye yatsigayemo harya. Ukundi yatubwira ubuzima afite harya. Yatubwira ati mfite ubuzima bubi. Uwo mudamu we nyine muziranenge yamufata nabi bwamufata nabi cyane. Yamufata nabi akatubwira ati naho muzakumva napfuye. Naho muzakumva napfuye uno munsi cyangwa ejo. Muzamenye yuko napfuye kubera muziranenge. Njyewe ubuzima ndimwo ni bubi. Naho ndi hanze naho ndi mundi ndimo muri Amerika ndabayeho nabi. Umwana arapfunzwe nabikurikiranye kugira ndabe yuko bamurekura. Nyina wiwe yaciye acinyuma arababwira agenda aravuga yuko nibarekura urya mwana aramwica. Kubera niwe afite secret. Urabona yuko nakubwiye yuko ari we yari afite secret yujya mugabo ari muri rurya rusengero bacinyuma na muziranenge. Urumva aravuga ati reka muhere abagumye hariya ntabwo azabona uko natanga amakuru. Aha umwana aguma hari umwana aguma hariya muri ruratsi. Umwana agumye hariya n'ubu aracyafunzwe. Yesu we. Iyi myaka yose ishize afunze? Imyaka ingahe? Imyaka itanu umwana arafunzwe. Imyaka itanu rero, imyaka itanu wumva uwo mwana arafunzwe. Uwakurikirana ibintu bye ni Rusagara. Bagiye muri parike ngo bagiye gusamba kugira bamurekure. Muziranenge ahita arondera umuntu akagenda agatanga temwanyaje yuko nimwamurekura aranyica kubera yigeze kushaka kunyica. Bakaca bamusubizamo. Kuko umugore muri biriya bihugu bya Amerika aba afite ijambo riruta iry'abandi. Riruta umwana. Riruta umugabo. Riruta umugabo yego. Urumva? Rero uriya mwana kugira agume hariya ni ukuvuga yuko ibintu byiwe ibintu byanuze bya muziranenge bitagaragara. Ariko Imana ntihishe ikibi yaramenyekanye. None byaje kuturuka kuki kugira ngo habeho divorce? Kuko twaje kubona pepa za divorce zafashwe hano mu Rwanda. Byaje guturuka kuki kugira ngo divorce yibe hashire imyaka ishyika umunani batabana kandi mu by'ukuri umva ko bari abantu basezeranye akaramata? Ibyo niko ndakubwira yuko icyo gihe rero uwo mwana afungwa. Icyo gihe umwana afungwa bagizene bagumye bari mu bintu by'imukururano. Nyene muntuze noza umugore avuga ati jyewe umugabo ntawe nshaka. Kubera iki? Kubera wa mugabo afite wa wundi w'umunyamurenge
abo ntibigera bakunda uwundi uwundi mugabo ntibigera bakunda indi urumva yego ukanza wacerega ntabwo yashakaguye ntabwo yashaka iyo divorce ega divorce yayihawe n'umugore umugore ni wamo wagiye gupropose a divorce umugore ni wagiye gupropose a divorce umugabo yavuga ati ati reka nyabuna twirerera abana ndamureke nizo ngeso zimwe ibyo byo ntacyo bintu waye twirerera abana ukora ibyo ukora ntacyo bako abana bacu babone turi ko ariko abana bakuru urumva hane utinyirise rero rero niwe yashidise asaba divorce umugabo avuga usaba divorce kubera iki je ko tubane turera abana tugire rero nibaza yuko yabonye ati ibintu byaramenyekanye ibyo nakoze mu Rwanda ni byinshi n'ubu ngubu ibyo nakoze ndaha muri Amerika ni byinshi rero hano umugabo ntamuhaye nasabye divorce azahabanyishira mu rugo umugabo biranka aranka aravuga ati nushobora gusaba divorce tuzabana abana bakure atangura kumurungikira za polisi rero kuno byahinduriye isura eh Rusagara yagumye yiruka misi yose ni polisi mushakisha misi yose ni polisi mushakisha Rusagara agiye nko ku kazi umugore akagumarira akarira gakomendura abapo polisi ihageze akavuga ati Rusagara yasiza mukubise ego Rwanda bakaza bakamushakisha umunsi rero Rusagara yava mu rugo arabona ati ngaha rero ngomba gupfa yenda turiko turamubwira Rusagara wahavuye bikamunanira ukuntu yahava asiga umugore n'abana niho Rusagara yafashe umwanzuro umunsi umwe aje agomba kugera mu rugo abantu babanye baramubwira ati ntugere hajya igipolisi kirahakikije nakoze iki baratuba gutwara ntukine na leta ntuhagere n'igipolisi rero cyakikije aho hantu Rusagara yasubira inyuma ntabwo yasubiye mu rugo urumva Rusagara agenda gutyo agenda gusaba indaro ku bagenzi arahaba hajya nk'amezi angahe ararondera hajya niyo yagiye muri Texas atangura ubuzima bushasha from zero atanga ubuzima bushasha rero ngo agende kuraba muri za konti ziwe yakoraga ngo ubufaranga bwasigaye umufasha hagiye asanga umugore ubufaranga bose pi atangura ubuzima bushasha ari wenyine atan'umwana n'umwe muziranenge atashaka n'umwana n'umwe akurikira se inyuma ariko ngire ngo hari itegeko bagira ry'uko abana niyo ababyeyi batandukana abana basigira na access ku babyeyi kavuga ati uzasura papa urazasura mama zikingana gute aho ntabyo bari bafite niyashaka yuko baturase none utinyirise rero niyashaka yuko bahagira ubuzima yarimo Texas yenda buraza kudusunikira buna twimurire kukuza kumenyana hanyuma hanyuma gute navuga hanyuma uriya mugore ibyiwe birazwi najya muri Arizona ibintu birazwi nta muntu atamuzi ikibi yakoreye Rusagara
Rusagara yagera umuntu w'umugabo nguriya yagenda araraguza saba indaro afite urugo gwe ya iyo byakomeye ngo nababaturanye barasora ariko ikintu ndi kuvuga ngo tujye muri Texas twere gutindira abavandi bo badukurikiye bari namatsiko menshi kuko bakeneye kuza kumva ibyo uyu mukazana mushya mwaje kwakira nyuma y'izo divorce y'ibyo byose byabaye nyuma y'izo y'izo saga y'ibyo bibazo byose byabayeho umuntu ashobora kwibaza niki byagenze gute hageze aho mukazana mushyashya Pastor Mutesi cyangwa se nashobora kuba araberetse n'abandi bikanga ibindi bya Pastor Mutesi byo byaje kuza gute muri famiye Rusagara Ibya Pastor Mutesi Musaza wacu yaramutweretse yaramutubwiye Hari undi yarabetse mbere yiwe akavuga ati enda nabonye undi ariko nyuma akavuga ati byanze na Mugore n'umwe nta mugore n'umwe yigeze gutwereka Nta mugore n'umwe yigeze gutwereka umugabo agira divorce n'umugore akagira imyaka 5 itanu akagira imyaka 8 atawundi mugore amaze gushira mu nzu ubona yuko yarameze gutyo yari yihanganye nta wundi mugore yigeze kutwereka usibye yuko yatubwiye ati ubu ndarushe ngomba yuko bishaka ntabwo ari byiza ko umuntu aba wenyine natwe ntitwabishima yuko yaba wenyine twamubwira ati nyabu nagira n'ingoga ahubwo gira n'ingoga uwo muntu umutwereke mugira ubukwe vuba vuba aze nimwagize ubwoba ko yaba nk'uwa mbere akazaba buza amahwemo twe ntitwagize ubwoba icya mbere tumvise yuko ari umupastori muravuga ati icyo cyaraduhumurije aratubwira ati ni umugore mwiza afise amateka meza ntacyo ntimuzarira kubera natwe turabimubwira ati ntabe nk'ujya wa mbere icyo yakoze kwanza yahise ambwira ati jya mu Rwanda muze kubonana nawe njye narahagiye kwa Pastor Mutesi narahagiye oroha gatoya cyane ubwo mumaze kumenyana presentation irarangiye Rusagara avuga ati bashiki banjye rero nkunda ntago nubwo ntabasha kugera aho byoroshye ariko wowe kuva ibujumbura gani Kigali biroroshye uburanyarutuje Kigali ariko rusanzwe nahazi uburanyarutse ni Masaka ngoba yarahageze ubugezi Masaka yego yaranyakiriye nk'umwami akwibageza aya mateka mabi yashize yanyakiriye nk'umwami kazi yo imana iramunyatse ariko ndazi yuko azagumara inshuti ya famiye Rusagara ubu twaramushatse kandi twamushatse dushaka nuko ubugezi Kigali abarakwakiriye uravuze baranyakiriye ndabayeyo nahabaye nk'icyumweru byari bihe bidasanzwe cyane kuri wowe kubana na Aime Prudentienne byari byoroshye cyane nasanze ari umudamu mwiza afite umutima mwiza afite umutima wo kwakira abashyitsi kuganira n'abantu afite urukundo rudasanzwe bigeze aho nawe amanuka ibujumbura aza kubishyura aza mu rugo turamwakira turamukunda kubera urukundo yatweretse ntabwo twari bwa burubone kurujya mugore wa mbere cyane nta mugore wundi Rusagara yari yamaze gutwereka ahubwo twabonye nk'uko ari marayika Imana izanye muri famiye Rusagara yego urumva narahageze mu Rwanda ubwo abasuye Burundi umuryango urushijeho kumenyana urukundo rurasugira rurasagamba abarababwira ati rero si bigarukira aha gusa nawe ubwo mwakomeza kumupushinga ati umugore n'uyu ni ukubereye uyu ni uzagoza amarira uyu ni uzadukunda uyu ni uzatubera umugisha mukomeza kumubwira ati fatiraho nawe aravuga ati bwo abavandimwe bashimye ahangaha nanjye nabwo nakora ikosa ryo gutinda mu mayira kuko uyu tinzi harimo igihe binapfa
ukonyene kabisa ukonyene uwoni utari tu amaze kubona yuko aze guko aje gukombora inoza iyi famiye ayenda akantu gato tazibagirwa ubwo wagiraga Kigali Mutesi yagukoreye naga cyo karuta ibindi bintu byose usho vuga ati yende iyi memoire sina nayimubwiye cyangwa sina nabwiye ariko iki kintu cyanze kumva ku mutima kugezana n'ubu kugeza ubwo uvuga uti twaramwamaze kumwimika mu muryango nuwacu ko byagenda kose nageze mu rugiwe urumva yuko nagiyeyo barimo kumpa address yego yaje kuntora n'imodoka y'agaciro ku kibuga cy'indege cyangwa wazanye na probox inyabugogo probox niyo yakuzanye nisanzwe iyo modoka nisanzwe sio niyo bwa mbere ndayibona yaje kugukwara ndavuga nti mana ni musaza anje rero yaronse aguye hashashe aguye hashashe ahanyene ayibambe bagenda bindira mu modoka nta iyo modoka yaje kunora ntabwo yarimwe jena hawe adresse gusa arambwira ati modoka imeze gutya ni muntorera umuntu arahantu hanaka ndashiki masaka musozi mwiza cyane nibone inzu atahamo inzu yo mwene navuze ati mbega mana yanjye uvuze indi mwiza ngezi paradiso ngezi he uvuze indi mwiza barokore kandi uri umuyisilamu ha nane ko navuze ko navuze mu bakristo nta umuyisilamu ariko mfise abantu ba famiye bari ari abakristo aba uwo musaza ariko yari umupastori yari umukozi w'imana akwiye ntabwo nari kubura kwinjira mu nzu ye reka twikomereze ku bibazo bikomeye cyane by'amatsiko ahangaha hari ibibazo urabizi hano kuva umunsi yataha amaze kuvuga amagambo menshi hari abantu bagiye bagaragara kuri zino sheni za YouTube bavuga ibintu bitandukanye bamwe bakavuga ati Mutesi ikiganiro wakoze ku isimbi uvuga ko urusagara n'umugabo wawe wibeshya ntigizamo umugabo wawe kuba yaragukoye ntivuze ko abaye umugabo wawe ngo twanamenye ko n'inkwano yari yaramaze kuyiheba yaratangiye mu nzira zimusubiza muri Arizona kongera kwiyunga ubumwe n'urubavuga rwa mbere duhukuri mu by'ukuri kuri iyo ngingo kuko niyo ahanini yateje ibibazo kuvuga ngo ntabwo Mutesi rusagara ntiyari umugabo wawe ama kavuga ati yari umugabo we abandi ntiyari umugabo wawe mwebwe nka famiye Mutesi mwamufataga gute bimeze bite ushyira umucyo kuri iri buye ry'uyu munsi twe nka famiye rusagara twavuga dute yari amaze kumuduta yari amaze kumudota ubwo ni ukumukwa mu kinyarwanda imbere yo kujya gukwa yarabitubwiye yego atubwira yuko yagiye gukwa nawe ntabwo yaje ubwo natika mu Rwanda nava muri Amerika kaza mu Rwanda gukora urubanza rwose ngo arurangize niho tuzafata indege tujye mu Rwanda ariko icyo tuzi yuko Mutesi ari umugore wa Rusagara ni umugore wa Rusagara pe umugore wiwe kubera inyuma yo kujya kumukwa turazi yuko twagiye kumusaba mu rugo iwabo nawe waturutse Bujumbura urongera uragaruka oya sinahageze ariko twabikurikiranye live turi hano ukuntu ubukwe buriko burakorwa
nicyagiye amayira y'u Burundi n'inoza ni n'u Rwanda Burundi n'u Rwanda atanga yarahari yarugaye aravuga ati ntabwo dushobora kubonona amafaranga yo kubafatira indege ubu ngubu hanyuma kandi ni naza kandi subira afatira indege ihuza ni mubanze mu byihoze tubaze duheze ibyo bya mbere hanyuma bya nyuma tuzabahamagaza turamubwira ati nta kibazo bibe gusa nyene tuvugana neza na Mutesi tuvugana neza na musaza wacu tukisanzura tukavuga icyo cyushaka nyene Mutesi akagira ibye ibyo umukazana ategeje gukora mu rugo iwabo w'umugabo ujya n'umugore wiwe ayo matiku baguma bavuga ngo ntari umugore wiwe yari umugore wiwe kubera n'impeta yari yamaze kuyimwambika gose cyane cyane wore ibirenze bya baramahanga turamuzi yuko yari umugore we ahubwo abantu bakomeje kwibaza nanone bikomeje iminsi bivuga ati Mutesi yaba ahetse n'undi mwana wa Rusagara abavuga ibyo ngibyo avuga atari umugore we bahebera kuki kwa bako afite umwana mwaba mufite ndamwita gutera ubwo n'umwana wanyu koko birahari nibyo koko bafitanye umwana cyangwa ayo mwana none yaje mu kirere yaje gute akabaza umuntu kamatsiko yibaza ko musaza wacu atacu yaduhisha nimba yaraje mu Rwanda cyangwa akaza ngaho muri Kenya ukuntu amatsiko abivuga akaza ngaho muri Kenya cyangwa akaza mu Rwanda kubereka atabitubwiye uwo mwana yamutubwira gute tutazi yuko yaje ubwo ibyo nibihora reka twere no kubitindaho cyane ukuri kubaho cyane ikindi kintu gikomeje kwibazwa cyane hari ibi nk'ibi byo kuvuga ngo murajya gutabara kwitabaro muri Amerika kubera ko hari uburyo se uyu munsi hari ukuntu burya nari kintu nabo ukunze cyane y'imiryango ya buntu hari ukuntu rupfu ruhuza abantu batari no kuzahura bakanavugana neza n'ibiki yenda urupfu rw'umubyeyi rukimara kuba mwamwaragenye communication na muziranenge Francine kugira ngo umutegure uburyo kibwo kujya kwitabaro rya nyuma muri Arizona dore ko bamaze kumukura Dallas bamujyanye muri Phoenix iyo ngiyo za Arizona urabona yuko hajya muri Amerika nta muntu n'umwe twovuga ati umuntu wa mwene Rusagara ari harya iyo tumva icyo kintu twatabaje turondera umuntu wo ku kazi bahora bakorana yego aratubwira ati ego ibyo bintu nibyo n'ubu bamaze gufata umubiri wiwe bamaze kuwujyana muri mocuwari muri Texas hanyuma tugera dukurikirana nyine buke tubaza amakuru umuntu bakorana ngo yari umugenzi wiwe cyane aratubwira ati nyabuna nawe muriko muri ishara tuzagume tuvugana cyane biboneka yuko wa mudamu agomba gufata umubiri awujyane muri Arizona none ndakubaze ujya mugore ko yamwanze Rusagara ari muzima akagenda kwiba umubiri wahora ari umugabo wiwe twatubyita yuko yagiye kwiba umubiri w'umugabo kubera twebwe famiye ntabwo twavugana nta nimero ze twari dufite ntacyo twavugana ese kubera ko atashakishije nimero za bene wabo wa Rusagara na umuntu nashobora kubura nimero za telefone ku muntu ushaka iyo zishaka urazishakisha ukazironga ngo bamenyeshe ko
atumenyesha ati nije ndi hano naho naho twagize divorce twarabyaranye abana ariko bashangazi barahari bantuze batoya babene wabo kwa se kwa nyina kwa nde ahi Kigali barahari ndabamenyeshe basi ndababwira ati iki iziga kirahangaha tugombe tugirene tubikore gute abaze famiye ntabwo yamenyesha famiye ngo abamenyeshe ati meze gutya bishatse kuvuga ngo yabakubye na zero muhari mudahari ntacyo muvuze muhari tudahari yadukubye na zero kugira aronke biriya bintu byasigaye byasigaye hariya aronge ibintu byasigaye mu nzu aronge ibintu byasigaye mu makonte aronge nitugire n'ikintu na kimwe tuzabaza ubwo nge niyumvishaga ko wenda ko bakomeje kuvuga ati Mutesi uri kwiririshwa amarira y'ingona byirimo ni ibiki ubwo numva ko byibuze muziranenge yabamaze kwa kontakta akababwira uko bimeze akabahana raporo ya muganga arizo bita death certificate iriho ibyo yazize iriho uburwayi runaka numva kugeza amagingo naya ntabwo mbonamenya ngo rusagara ubundi rupfu rwe rwabaye rushingiye kuki ese ubundi bimeze gute ubwo ndo gushyingura ntimubizi mbese muri make muraho muri mu kirere ntimuzi umuyaga uri kubatwara uturuka mu ruhe ruhande umuyaga urimo kudutwara twamaze kumenya aho rwaturutse rwaturutse kwa muziranenge ayiwe gute kandi niwaturiye niwatuhekuye mwamwaraje mwebwe mubonye atababwiye nk'umuryango kuko mwari maze kubona amakuru atandukanye yuko mwari maze kumenya amakuru bavuye Texas mu biro ujyanye muri Arizona mwamwarageje kuvuga ati reka byibuze twebwe dushake tumenye amakuru ya musaza wacu kuko biragatsindwa birakagenda bizahere kutabasha gushyira ibintu bwa nyuma harimo igihe unatekereza ko muzongera mugahora kuko ntiwigeze ugera hehe cementing kugira ngo ubone bamuse izara bwa nyuma aha ngaha mwamwarageje kumuhamagara umukuru wacu ari inyuza ari Canada muri Belgique ari muri Belgique yego barashakishije nimero ya muziranenge muri Facebook baragira amahigo baraziru bararonke izo nimero umukuru wacu aramubwira aramurondera nyene muziranenge yego aramubwira ati nyabuna nje ndi kuza muri Amerika gushingura ibintu byose tuzamubimenya namaze kuhagera muri Texas umubiri ureke urumva ngo jewe ngo nashaka umubiri ngo ndawufate ngo ndawutware muri Arizona ngo kubera yo hari abantu benshi n'amashengero menshi yiwe yinjiragamo nashaka na hari umubiri muri Arizona mukuru wanjye aramubwira ntigishoboka ntigikunda uwo mwaratandukanye nta kimufite nta ufite ububasha nta bubasha ugifitiye mwarahanye divorce rero abo bana n'abana bacu mureke ngaho gendaje tukivuganeho hama turebe ukuntu dushinduye nta kibazo kabisa nta kibazo shangazi nta kibazo reka ntegereze tuzarebe ukuntu tuzabikora ariko muziranenge yamusubize mushiki sister aravuga ati ko yamaze kumbwira kuriya numva nakajwi kiwe gato nyene nk'umuntu mwiza cyane bibaza yuko yahindutse aratubwira ati ntituze tureke araho yahindutse ati ntabwo akiri wa wundi tuzi wa kera ati yategereza kuba atakiri wa wundi ko yamaze kubona yuko bimushikiye umugabo arapfuye araho yoba yarahindutse ye akorohamo gake yewe rero ndi muto ariko mbona kure nibyo koko igi ryahanuye inyoni ndababwira nyabura ko kajwe ariko arababwira uyo muntu ntabwo ari mwiza nzabibona
niyatsinze nami singahe yashize ugiye mukuru wacu atarafata ni safari ngo agende muri Amerika yari amaze gufata umubiri ihishwa awuja na muri Arizona umubiri wamaze kugera muri Arizona umubiri wamaze kugera muri Arizona yego ariyo groupe ya famille twagize baramuje barakiramo imunozi tumubaza muri famille turamubaza none bizogenda gute sister ariko ari mwaraza murabe ukuntu muzashingura bizagenda gute nzababwira turacyari muri za processes nzababwira nibirebire kumbe umubiri yarabutwaye yakuye muri Texas ujya na Arizona Arizona tutabizi niho rero wa muntu bakorana na Rusagara atugira ati umubiri bawutwaye uno munsi saa tatu z'ijoro ariko hajya muri munoza muri groupe tumubaza avuga ati nibirebire nimureke nzababwira ukuntu bizagenda nzababwira ukuntu bizagenda none twe tuzaguma nzababwira uwo muntu uwo Rusagara nuwi wawe nuko twamwishuye muri groupe uyo Rusagara uno munsi abaye mwiza wirukanye muri Arizona ari arahunga ushaka kumwicisha ugirane ushaka kumufungisha uno munsi abaye mwiza kuri gihe yatangira noneho akagira n'indi groupe ye y'abanyamurenge b'iwabo igroupe ye iyo groupe rero niyo bavugamo amagambo bavugamo intuze imbisho zabo bamenye ibyo bavuga niyo programme zose zavugigwamo ariko imana nayo imana irafise ibyayikora twarabimenye yuko afise iyindi groupe ye iwe avugiramo apangiramo programme z'umugabo uwahora ari umugabo wiwe we n'abana biwe bafise groupe yabo we n'abo banyamurenga avuga yuko ari bo bene wabo yego ariko twebwe ino akaza katubwira nimubanze mureke nzababwira none sawa duwe basa attestation de dessin hari abana bagomba kuza bamwiyomba biwe bagomba kuza gushingura muyomba wabo hariho uri ngaha muntuza muri Canada ariho uri ngaha uyu ari ngaha muri Canada ariho uri muri Norvege ariho uwundi ari muri Belgique bagomba kuza gushingura nyabuna dufashe uduhe ko ari wewe wagiye gutora intuze umubiri wamuyomba duhe basi ubwo rupapuro turebe kwerekana ku kazi turebe kwerekana ku ishuri n'uyu munota turimo turavugana ubwo rupapuro yaranse kurutanga rwa dif certificate ivuga ngo icyemezo cy'uko umuntu yitabye imana kukiba kugira ngo mube mwabona ntiyagire umuntu ahagera ntuze agende kugushingura Rusagara we na rwa rusengero rwiwe rwa wa bagabo biwe bantuza abanyamurenge babahabara bo bamufashije kwica Rusagara kugira amuve ku gakanu arebe kugira ibintu byiwe neza aya magambo ukoresheje ko akomeye cyane arakomeye cyane ubumwe bwa kuna habari yuko bizagenda ntimuzi niba mu byukuri no bazashingura ariwe cyangwa se
ari nibindi bintu bango muri make ntabwo muzingo muhagaze hehe uyu munsi yamujyanye guhamagara abishuriki twebwe twamaze kumva bavuga yuko bavuga itariki ya Rusisi yatanguye le 28 atu batubwira ngo bazashingura le 28 tuguma hano turi ku kigandaro dutegereje ubu nawo bamaze kutubwira Rusisi no kwa gatatu turategereje naho zoba umwaka tuzicara hano tuzagandara yego rero ngaho muri Amerika imiryango yamaze guhura turi turategereje turare yuko ari umuntu yuboneka harya kugerekeye kujya kushingura ku bya Pastor Mutesi kujya gushingura byo bimeze bite kujya Pastor Mutesi kujya gushingura yaje gushingura afite ububasha bwo kujya gushingura yaje gushingura kubera n'umugabo we n'abamuzi barahari naho twebwe tutari muri Amerika n'abari muri Amerika benshi barahari bazi bamuzi yego yaje gushingura ibyo turabimwemereye kabisa naho yaje gushingura twamwemerera tukavuga ati ni igisho ryacu mwakumva niyo mutaboneka Mutesi yabonetse mwakumva muhagarariwe neza cyane twumva yuko twakumva amahoro Mutesi ahari hajya twakumva amahoro nta Mutesi nta Rusagara bari baramaze kuba umwe iyo abo umuntu abyuka gatoya kavuga hanyuma agasubira akaryama yego wabona ukuntu biruka yego ariko Imana yamaze gukora ikintu mushobora kuyihinyuza ni ukuri ariko turazi iki Imana izishura kandi ni vuba sikera kera Imana izishura tu Imana izishura ujya mugore n'ubaze yuko ngo yafata amatungo ngo yagize ne mama ngo yagize ne ngo ndabakomesheje oya azabije imyaka ingahe oya iby'isi se ko tubiruhira tukanga tukabisiga bikaribwa n'abatarabiruhiye uwabirondeye uwabirondeye ko agiye uwagumye amuronderera aseha ubu ko agiye arashyizikiriyo kabisa arashyizikiriyo ngo arashyizi ngo nawe afite ikiriyo haraza guca uwamba turategereje turazi yuko Imana itarenganya itaguma mu mwenda w'umuntu yenda kugira ngo twari gufata umwanya munini icyifuzo cyawe cyangwa se mwebwe icyo mushaka mwakwisabira muzirane ngiye n'abamwegere ndabizi ikintu kiganiro gikurikiwe n'abamwegere nawe yenda ari kugikurikirana niki kintu mwabisabira kugira ngo nawe mwumve umutima wanyu ukeye kugira ngo yenda mutazabara urubanza muzirane ngiye cyangwa mutazarubara kuri nde wundi ahubwo musigare mvuga ati duseze umuvandimwe mu mahoro muzirane ngiye n'ubwo mwatandukanye yenda kuwazanye umubiri we yenda ntago ari ikibazo ahubwo ikibazo ni ibi ngibi ni ikintu cyifuzo cyo ikibazo ni ikibazo cyo nekereza kuko ikibazo kubera iki nta kuntu wewe umugabo mwari mwamaze kwahukana imyaka irenga umunani ntacyo mwavugana ntimwavugana ntimwateretse ikintu na kimwe n'icyerekeye abana ntacyo mwavugana abana warabafashe ntiwashaka yuko abana bajya kwa se urumva hama apfuye ntumenyeshe nabi wabo uvuga ati ikiziga ngo madacimure ku rukundo wowe wari ufite ubwo rukundo wari ufite utamukunze akiri muzima ugomba kumwicisha umuhigira kumwica hama agafa ugaca ugenda ugatora ikiziga
twamenya gute icyo agiye yatoye icyo kiziga twamenya gute yuko atashaka tumenye icyamwishe no kuri gera tubabaye ntabwo muramenye ikintu kishe rusagara ngo niki naho twakimenya naho twakimenya turazi yuko imva n'imvano ari iwe kwa na kuntu yagenda gutora ikiziga tutabizi twamenya gute yuko adashaka yuko ari umuntu wa famiye yahagera hajya kwa muganga bakamubwira icyamwishe niki twabimenyeshwa niki iyo yari kujya mu biro kaguma harya gushikaho famiye zegerana zikahagera noneho bakamenya ati uyu muntu yafuye uku yahishwe niki tukabimenya ikuba iki yaciye afata umwanzuro wa ningogana ningova vuba bawukureyo bawutware muri arizona ubera iki aho yamuhungishije niyo bamusubije ariko kizamenyekana kandi si vuba ntabwo ari sikera bizamenyekana sikera yenda reka ngaruka kuri runo ruhande kugira ngo tujyane ibintu neza cyane yenda ibyo nibyifuza ku mutima ni ikintu mwabwira pastor mutasa ari gucamo bitoroshye cyane nyirango yafashwe ijambo hamwe bamufashe uko bashaka abandi bafata uko batekereza niyo ku ruhande rwanyu nubwo butumwa mwagira na pastor mutasa muri bino bitoroshye ndetse n'ubuhe butumwa nanone kandi mwahereza abantu bicaye bamufashe ijambo bamuhinduye navuga ngo maraya kuko that's it bavuga gutyo mu buryo butandukanye niko ndaza kubikoresha so ni nubwo butumwa butanga muri ubwo buryo Eka mwe nani rusagara furaha nawe agira icyo abivugaho mukuru wanjye Imana iguhe umugisha cyane yego muraho neza furaha tumeze neza turashima Imana ishimwe cyane kandi ishimiye kukwakira nawe muri kino kiganiro kitoroshye cy'umuryango kandi numva ngitekereza ko kiraza gutuma abantu hari igihe cyari kiri ku maso kiraza kubavaho Imana ibaho umugisha kuba mwemere gutanga uyu musanzu wanyu muri kino kiganiro cyacu cy'uyu munsi kitoroshye cyane bo aricyo nari mbajije ngire ngo wenda niba hari inyunganizi ku byo twaganiye cyangwa se ku kintu nimbajije aricyo wakongeraho ngire ka mbanze ngo kano kanya kugira ngo abantu bumve icyo ubitekerezaho yewe nitwa furaha monika furaha rusagara yego uyu mwarimu muvugana nitwa niya rusagara niya rusagara yego ama rusagara wenyine yitwa Bwine Rusagara Dieudonne rero nge ntabwo nshaka kuvuga menshi cyane kubera ibyo tuzi ni byinshi nge ngarukiye kugira Mutesi na Muziranenge Francine Mutesi cyane nshaka kwishura Claude Pastor Claude niwe nkurikirana cyane birakorera kumukurikirana n'ibintu abavuga cyane Claude aratubabaza mubwire Claude amuveho Mutesi amuveho kandi amuveho amwibagirwe ibintu Claude arimo avuga kandi n'imyaka yiwe afite si ibintu byo kwicara kuri mamedia avuga Mutesi si umugore wa Rusagara Mutesi ni maraya Mutesi afite umwana wa Rusagara ese Rusagara afite abagore benshi ni ryari mu Rusagara yigeze kujya kwa Claude aramubwira wampaye ingwano ngagenda kurongora umugore kanaka rero Claude ndagutumye kwa Claude amuveho Mutesi amuveho na Rusagara niba yumve niba tumva biramusha rwose amuveho Mutesi amuveho Rusagara uyo mwana avuga ngo Mutesi yabyaye ahubwo niwe yamubyaye niba mushaka Mutesi akabona ko yaramukeneye Mutesi yararindiriye ko Rusagara yigendera acamurondera Mutesi namurondere ku nzira ziwe
namurondere kuzina rya Rusagara kandi bamukure Rusagara kumugira mustare amaze gufa kubera iki batamugize mustare akiri muzima ibyerekeye Francine nayo nziranenge yamaze kutwiba umubiri wa Rusagara arawujyana muri Arizona na ugumane muri Arizona niba byashoboka ko yafata umubiri wa Rusagara agafata abanya banyamurenge bose bakawugabura bakawujya yo bagize neza cyane kubera hari Claude hari na muziranenge baratwaje cyane Claude niba ashaka amahera ya muziranenge ajye amahera nani muziranenge yatoye kuri assurance ya Rusagara na muhe bayagabure bayaje twebwe turabakene ariko ni turabakene b'umutima Imana iratubona rero ndagutumye kwa muziranenge ndagutumye kwa Claude je Claude namukurikirana cyane na tureke n'umubabaro wacu niba we afise umunezero na nezerwe ariko twebwe atureke kandi amureke mutesi n'umugore wacu kandi tuzaguma tumutura kandi turamukunda twaramukunze twaramwiboneye uyo abo bagore avuga baza waje bande sinzi bo muri Kampala sinzi bo nta numwe tuzi Mutesi niwe musaza wacu yaduzaniye yaratumweretse aramutuzanira ni Burundi ibyo byose bavuga ngo Rusagara yamuguriye Mutesi niba bireke Mutesi hageze igihe Imana ishaka kumwambika Imana yamwambitse Mutesi guca ku nzira za Rusagara none ntibibaho bibaho cyane hari igihe Imana igucira inzira ariko Satani ntabwo ajya yishimira insinzi z'abantu nyine niyo mpamvu babiza gutyo so yenda kwinda ngo tugane ku musozo ku ruhande rwawe hari icyo uvuze nyine ngo cyumvikanye cyane ariko n'ubuhe butumwa wasigira abantu bose bumvishe kino kiganiro cy'umuryango ngire ngo hari ibyo twagiyemo tugagombye kujyamo hari ibyo twavuze yenda tukibagira kuvuga ibindi ariko nomari niki kiri ku mutima wawe nyuma ya bino byose nyuma y'iyo message utanze wari ufite ku mutima icyo mfite ku mutima wanjye nashaka gusa ko musazanje bamushingura n'iteka ibyo bya Francine ibyo yakoze byose Imana irabyishura hama ibindi bijya byo gushyira ku mashusho media ya Rusagara babireke nta kindi nubuga hari ikintu nibagiwe nahoze nibaza mujya mugira umugisha wo kuganira n'abana mubereye ba tante mubereye ba abana ba Rusagara umva rero ndakubwira yego umva ndakubwira karameda naharura ntibagira tumaze nk'imyaka 20 tutavugana na muziranenge tutavugana n'abana uba vivita abande bose ntabwo mujya muvugana hari perseverance hari diacre hari vivita hari deyesi hari diva urazi ko na diva nawe arafunzwe ni babiri bafunze hafunzwe diva na perseverance mana tabara hayibambe nanumwe Francine yigeza tuvugisha kuri telefone nanumwe Francine yigeza tubwira urabona musaza wanyu turananiranywe nuku none demayi twabigenza gute kugira ngo mumwe konseye musaza wanyu ameze gutya ameze nanumwe yabakubye na zero mu kinyarwanda niko bavuga yatukubye na zero
ariko Imana yaremye ijuru n'isi. Francine Imana izamwishura. Njye ntabwo mfite ikintu namwishura Francine, ariko Imana izamwishura. Ibyo byose Francine yakoze yakoze abikura kubera Mutesi, tumuhombe twese. Kateka jina. Kandi nibyo yakoze, kandi turazi ko Francine niwe yishyuye Brigitte, turabizi. Mufite ibimenyetso, kuko urumva gushinza umuntu urupfu ahanini nenda bisebya amarangamutima yo kuba umuntu yabuzuwe. Nenda nishinze kandi nzabyemera, ndabishinze kandi nzabyemera kandi nzabimenya. Aha. Furaha, ko numva iki kintu gikomeye cyane, njye ngezemo n'ubwoba noneho ntabwo bikiri ibintu byoroshye cyane. Njye nzajya hepfo no haruguru, njye nzabimenya. Ariko nta kintu nazokora, Imana niyo izokwishyura, ariko ndabimenye gusa. Yenda ibyo baruvuze ikintu cyatumuhombe, abantu bakomeje kwibaza bavuga ati Rusagara nta burwayi wundi arasanzwe agira budasanzwe n'iki, avuga ati azize amarozi, abantu baramuroze. Wowe waba uri kuri urwo ruhande nawe none aho ba Claude bavuga ngo nihembe bamurungikiye babimenye gute? Urumva nini abashobora kuba ari imagination, yenda bakavuga ati bashobora kuba ari ibi bijyanye n'ibi bintu. Hari igihe umuntu apfa akavuga ati okay, iyi mpanuka yari impanuka isanzwe cyangwa se yarama. Wa imagine ikintu utazi, babimenye gute ko ari ihembe? Ko bihinduye isura mwuka byarama. Ibirirwa babivuga muri social media ngo ni ihembe bamurungiki, biravugwa cyane. Ntitubibona. Reka tubashimire ngire ngo benda birumvikanye kujya gutizima amagambo n'abantu badukurikiye nabo, ngire ngo aragenda bumva byinshi. Yenda turamutse twongeye kubakenera twabahamagara, kandi Imana ibamugisha kuri uyu musanzu. Yenda muramutse mugize n'ikindi kintu mumenya, natwe aho mwatwiyambaza turahari isaha n'isaha, izuba riva, imvura igwa, amanywa n'igitondo n'umunsi, byose turahari. Kandi tubabwire ngo mukomeze gukomera, ndabizi muri kurarikira iyo, ntabwo muri kuryama. Kuzageza igihe muzabona umusaza wacu, umuvandimwe, papa wacu, inshuti, umuvandimwe, umuhisi Rusagara bamaze kumushyingura. Tubwire ubukomere cyane, kandi Imana ibakomeze muri ibihe bitoroshye cyane. Amen, amen. Murakoze cyane. Reka tumushimire uyu muvandimwe n'abantu bavandimwe bose ba Rusagara. Kandi Justin, gira gutya ufungure mikoro zindi kukumva neza. Irimo none tayari. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda kuvuga batarabona. Ibi nibyo rero tuba tubazanira. Ibi bintu nkunda kubivuga rimwe na rimwe abantu. Hari ukuntu ngira gutya nkafata ibuye nkajugunye. Kugira ngo iryo buye nteye rize kugira ikintu rivumbura kantu kanyine nkabyumva, ariko ukabuzi ko hari ikintu ribuze kugeza abantu nampindura n'umusazi nkabyumva. Ubu mvu navumbuye ko nateye ibuye mu gihuru cyo kuvuga umwana, birangira nta mwana uhari. Ayo makuru nayiherewe na kandi icyo gihuru ari Mutesi, umuntu wari wakizanye. Pastor Mutesi nawe yakwihereye. Yes. Ariko ari ingingo ku bintu numvishe tuzasoza kuzaganiraho, kuko nibwo twaje kumenya ipfundo nyapfundo ry'icyo uwitwa Niyonzima Claude apfa na Pastor Mutesi. Inzigo y'igihe kirekire kirekire, kandi bamwe mu bashumba muranayize, bamwe murayirengagije operasiyo tujye kwa muriri. Reka mbabarira, iyo ndaje nze njyewe mba narababwiye nti ari ukuntu nicarira hano nkatuza, mukabona amaso yabaye umutuku kuko nsenga menshi ntajya nsinzira. Ntabwo nkeneye kuza gukora njye bitangaza kuri social media no kuvuga ngo ndasenga ngo oya. Uwiteka Imana wazashaka kurokora azampamagara. Ndatekereza twumvisha ibintu byinshi bitandukanye, kandi hirya y'ibyo uretse ko n'aya magambo avuzwe, kuko Pasi
ikiganiro kibaye kinini sibyo reka twere kurambira abantu gukora ikindi kiganiro tuvuga kuri ibi bintu kuko ibi by'abavana n'ibyo nta kintu twakongeraho nta kintu twakongeraho ariko ari ibintu tugomba kongeraho kuvuga ese ni iyihe mpamvu koko ndumva nashaka kubyinjiramo ese inzigo y'inzigira abantu bari kugirira mutesi benshi aha abantu bakarara majoro kuri Instagram barimo bakora ibiganiro nyamaza ntibazaho ibintu birimo bigirute bituruka umuntu agiye kwiba umubiri ibyo ni ibintu byo kuvugaho urumva kuzamera umuntu nta connection hari yo gutabariraho na za ntonde twavugaga urumva hari impamvu Pastor Niyonzima Claude izo ntonda zizi zimugeraho nabatanze make nabatanze menshi noneho twebwe nge narajugunye nge nibarije Pastor Mutesi ambwira ko yari ari muri gahunda z'ubukwe no kwita abadogiteri ko namuhamagaye byari saa 8 z'ijoro kati hagati ya saa 8 ubizi neza ko navuganye nawe saa 6 hagati ya saa 6 na saa 7 kwavuganye saa 7 saa 7 mvugana na Pastor Mutesi arambwira uti juste njewe nihekeye umwana w'incuti nkuko urugo rwanjye rugendwa ndamuheka kwerekana ifoto ya Rusagara n'umwana nari ndimo nshaka kwerekana ko nzabyarira Rusagara abandi baba abandi babika umwana ariko ne Mutesi rero ajya ducangamo makuru ubuceri kumva uri kumva by'ukuri umuntu wese hari ibyiyumvira abafite stati n'uruhare rw'umuntu no gupostinga ntago ndi kumuvuga neza murabizi ko araho kumubaga ndabaga na warabizi kutarya imboga ntago ngiye ndi imboga ariko aransobanura arambwira ibi ni ibyo bya padiri ni imbeho nta ni padiri ni ikinyoma cyazanywe nawe hari abantu bakereya ibinyoma kuri njewe kugira ngo bambabaze kubera ko hari ibyo abesende zahashize cyane ko bamwe bagiye bagira n'uruhare mu gusenyuka ku rugo rwabo kwingo zitandukanye nagize nagiye ngira kubera abcd ibintu nagiye na kubera ko hari bitambo nanze kubatambira none uyu munsi wa none ibyo bitambo ni ibihe ibintu bimeze gutya nta nkwano yanjye yasize nta nkwano yanjye Rusagara yigeze avuga ngo arayimpariye twari turi mu rukundo niko guhura n'aba ba family ahubwo ikintu tuzagaruka ni tugara kuri episode nibwo twaje kumenya ikintu cyatumye Rusagara adasezerana nabo kugihe weretse iki kintu tuzakigaruka ubuta reka juste wanyemerera tugasoreza kadusoreze hano nimirangize kuyisigaho njyewe umuntu ushaka kumenya ibindi byinshi cyangwa utanga byinshi 07/8/22/37 yisubiremo 07/8/22/37 iyo uwo yitwa Hakizimana Juste ushaka no kubatereka nkurabire numvise ko ufite ikibazo cya kamera kavuga ati reka nkugurire bateri nawe ujye ubigira gutya na byose ufite ikibazo cya mikro nkugurire gutya Imana yaguheramo umugisha cyane reka shimira abana bavandimwe kuko bavuzemo ibintu bikomeye ntakiri icyo nongeraho cyangwa ngo nkureho aho ngomba kubitangaza uko babitanze kuko bafite impamvu kandi byibuze ndizera ko uyu munsi baruhutse ese muziranenge haba ari ikintu ashaka gutangaza nawe tuguhaye karibu kuri ibi bikuvugwaho abakwegereye ese byibuze bari cyo bashaka kuvugira nawe tubahaye karibu baze bavuge mufite ubwisanzure bwo kuvuga ariko ibyo muvuga ni muvuga ibintu biterekeranye hari kibigenzura reka tubwire ngo turabakunda cyane kandi katubwire ngo Imana ibahe umugisha tubongerero kandi ngo mukomeze guhirwa ubuntu bw'Imana buhorane namwe reka kandi tubwire ababaye mwese ngo mukomere kandi bo muryango wa Rusagara mwese mutari guhabwa uburenganzira cyangwa mukuru uburyo bwo kujya gusezera ku musaza wanyu wari ubabereye umubyeyi mwari musigaranye mukamubaye impfubyi zimaramaye none ariko reka mabwire aka kanya ngo mwibuke ko Yesu aracyariho ibyiringiro ari we nsaba impfubyi kandi tubwire Pastor Mutesi bari gutega iminsi n'abari gucira hiteka ngo tubwire ngo Yesu niwe mwami kandi ufite urufunguzo rwa nyuma abandi bose bafate nk'imbeho ariko iyi karundura iyi bombe ibi biturika bigiye guturuka mu bice by'uburasirazuba bw'u Rwanda bikaza bikagira muri Kigali hagati bigiye kuza bihishura ibindi bintu byinshi cyane bituruka ku kintu gitumye urwango
urwango surwa none twaje kumya ko guturuka mu 2000 na turi kumwe ibinyoma byabeshwe by'akazi ngo mu company secretary nta secretary yabayo ubwo turaza guhishura nibindi turi guhishura ibindi ibi bintu byo ndumva tugomba kubivuga abanono muzipimurire kandi cyambabwiye cyo Imana irabakunda kandi natwe duhora tubakunda iteka kubera ko tuzi ko Imana ari urukundo nkuko umuhisi yabiririmbye Imana ibarinde mukurikira kuri Nyako TV kandi musubscribing nibiganiro byacu ku Mpanuro TV Imana ibarinde kandi nakagaruka juste Imana igumugisha cyane nakoze cyane Mpanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe